Allez, on va gâter le coin. Allez, soukouba. Mbifurije umugoroba mwiza mwibakunzi ba Radio Salus. By'umwihariko ikiganiro kiberi tugeze muri wa mwanya aho mba naguteguriye amateka n'ubuzima bw'umuhanzi nyafurika wamamaye mu myaka yo hambere. Nje uba bategura iki cyegeranyo, mba ndi Christophe Uwizeye. Kuri uyu mugoroba turagaruka ku gihangange nyafurika cyamamaye mu njyana ya jazz na rumba, akaba afatwa nka rudasumbwa mu njyana ya rumba ku mugabane wa Afurika. Uyu ni Logala Kale. Logala Kale, icyogere mu njyana ya rumba. Uyu ni umukongomani, agafatwa nk'umwami w'umuziki wo muri Kongo tubona ubu. Yabaye umucuranzi ukomeye, umuririmbyi ku giti cye, akaba uwa mbere wagize uruhare mu gushinga itsinda ryamamaye mu njyana ya jazz ryitwaga Logala Kale A African Jazz Band. Reka nze tureba nyirizina ubuzima bwe. Kuva mu bwana kugera yamamaye agakundwa akogera hose muri Afurika no ku isi muri rusange, kugeza ubwo yitabye Imana mu 1983 afite imyaka 52 gusa. Logala Kale yavutse ku itariki 16 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1930. Avukira mu gace kitwa Matadi mu cyahoze ari Kongo Mbirigi, ubu ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Logala Kale, aya mazina ntago araye bwite kuko aya mazina ni aya gihanze. Amazina nyakuri yiswe n'ababyeyi ubwo yavukaga mu 1930 ni Joseph Atanasi Tamala Kabasele. Joseph Kabasele cyangwa Logala Kale yavutse mu muryango wifashije kandi wihaye Imana, dore ko umuryango we ari nawo wakomokagamo umukaridinali witwaga Joseph Malula. Yabyirutse akunda gusenga no kuririmba indirimbo zihimbaza Imana kuko yari yarasanze iwabo babikunda cyane. Gusa amaze kwigira hejuru, yabivuyemo yiririmbira indirimbo zisanzwe cyangwa izo benshi twita ngo ni indirimbo z'isi. Ikijyanye n'imyigire, Logala Kale yize amashuri abanza maze ayarangije ahita akomeza yisumbuye. Mu kurangiza yisumbuye yahise ajya gukora akazi nk'umwanditsi wa kompanyi imwe mu zari z'ubucuruzi mu mujyi wa Kinshasa muri Congo, ariko ntiyahatinda. Ahari imbere gato y'umwaka w'1950. Reka turebe noneho uburyo Logala Kale yinjiye mu muziki. Umuziki wa Logala Kale wari wiganjemo injyana ya rumba. Iyi njyana ni injyana igaragaramo amakondera, ingoma, umurya wa gitari uremereye cyane n'ibindi byuma byinshi bitandukanye. Mu by'ukuri riba ari ihuriro ry'uruvange rw'ibyuma byinshi, ariko ukumva biratanga umuziki mwiza kandi ubyinitse. Gusa mu gihe Logala Kale yazamukaga mu ino njyana ya rumba, ngo iyi njyana yasaga neza neza niyo mu gihugu cya Kiba, aho benshi banavuze ko ashobora kuba ariho ayikomora. Ariko siko byari bimeze, kuko uyu muziki we wari umwimerere merere wa gikongomani. Ku rundi ruhande ngo yanaje kuzana indi njyana ya jazz. Iyi ni njyana yiganjemo amakondera menshi, isa nkaho ituje kandi igiye gakeye yoroshye. Iyi njyana yaryoheye benshi by'umwihariko abari batuye mu mujyi wa Kinshasa. Reka nkumvishe indirimbo yaririmbye mu njyana ya jazz ho gatoya wumve. Logala Kale atangira umuziki we urebye nahagana mu mwaka w'1949 hashyira mu mwaka w'1950. Yazamukiye mu itsinda ryitwaga OITC ryakoraga umuziki mu njyana ya Sokus, abifashijwemo na studio yitwaga Opia. Mu gihe Logala Kale yari ari muri iri tsinda, yungutse byinshi atari azi mu muziki nko gucuranga, kubyina no kuririmba ku buryo buryoheye amatwi. Nuko mu mwaka w'1950 nibwo yavuye muri iri tsinda maze atangira gukora umuziki ku giti cye. Gusa amaze kwinjira mu muziki ku giti cye, yabonye bidahura neza, yegera abagabo babiri bari abahanga muri kiriya gihe, bakaba bari indashyikirwa mu gucuranga muri ya studio twabonye haruguru yitwaga Opia. Aba bagabo umwe yitwaga George Dula,
undi yitwa Albert Yamba Yamba. Mu mwaka w'igihumbi 1951 bigiriye inama yo kongera gushinga itsinda ku giti cyabo bahuriye hamwe ari batatu, nuko baryita Groupe de la George. Muri iri tsinda, Logla Kale yongeye kuhavoma ubundi bumenyi bukomeye mu muziki, ari nabwo yamenye gucuranga ku rwego rwo hejuru, kubyina ndetse no kuririmba. Kubera ubumenyi yari yaramaze kwigwizaho muri aya matsinda yanyuzemo, mu mwaka w'igihumbi 1953 Logla Kale yahise yishingira itsinda ry'umuziki ku giti cye aryita African Jazz Band. Kuva muri uyu mwaka w'igihumbi 1953 Logla Kale n'itsinda rye baramamaye cyane muri Congo, ariko mu njyana ya rumba bakoraga mu muziki wabo. Muri iri tsinda Logla Kale yaririmbanaga n'ibindi bihangange nka Dr. Nico Cassandra ndetse na Manu Dibango. Aba bari abacuranzi bakomeye cyane. Aha kandi yari ari kumwe n'ibindi bihangange mu kuririmba nk'umugabo witwa Tabulay. Uyu yari n'umugabo w'umuhanzikazi wamamaye mu njyana ya rumba muri kira gihugu witwa Mbiriya Ber. Aha kandi hari harimo umugabo witwaga Samu Mangwana ndetse na Pepe Kale. Reka nkumvishe zimwe mu ndirimbo bakoranye. Mu byukuri iki gihe bibandaga ku njyana ya jazz cyane. Umva ni indirimbo Logla Kale yise Lolo Brigida. Nta gushidikanya, uyu muziki w'uyu mugabo urumva ko wari ufite uburyohe. Aha hari mu mwaka w'igihumbi 1955. Mu mwaka w'igihumbi 1960 Logla Kale yahuye n'ikibazo gikomeye mu muziki we wari umaze kugera ku rwego rwo hejuru. Wakwibaza ngo ni ikihe? Reka nze dukomeza, kiracyari ikiganiro kibera inka. Mu mwaka w'igihumbi 1960 abagabo bari bikomerezwa mu itsinda rya Logla Kale bari barimo Tabulay Lochelu ndetse na Dr. Nico Cassandra barasezeye ku buryo butunguranye bajya kwishingira irindi tsinda ryabo ryitwaga Africa Fiesta. Aha Logla Kale yari asigaye mu bibazo bikomeye kuko yari ari mu bwigunge wenyine. Nibyo koko, y'ikibazo kije n'igisubizo kiba kiri hafi. Logla Kale yahise yiyemeza kwikorana umuziki ku giti cye kuvugwa. Mu mwaka w'igihumbi 1960 yahise atangira gukora indirimbo zitandukanye maze zirakundwa. Nkubwire ko aha yabikoraga wenyine nta wundi bafatanije. Umva nk'iyi ndirimbo yise Makwela ya Bwana Mboka. Logla Kale yakomeje umuziki ku giti cye kuvugo, gusa ubuzima bwe ntibwakunze kuko ku myaka 52 y'amavuko aribwo yitabye Imana nyuma yo guhura n'uburwayi bukomeye, akajyanwa mu bitaro i Paris mu Bufaransa, ariko bikanga bikaba iby'ubusa akabura ubuzima. Hari ku itariki 11 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'igihumbi 1983 umurambo we wahise uzanwa muri Congo maze bawushyingura ku ivuko mu gace kitwa Gombe Cemetery i Kinshasa. Uyu mugabo Logla Kale nubwo yaje kwitaba Imana akiri muto asize ibikorwa byinshi mu muziki muri Congo, indirimbo ze bamwe mu bahanzi muri kiriya gihugu bagiye bazigenderaho mu gukora izabo kugira ngo barebe ko zagira uburyohe nk'ubwabaga mu za Logla Kale. Ibi byamuhesheje icyubahiro mu gihugu cye, nubwo nyuma y'imyaka y'igihumbi 1983 atarakibarizwa ku isi ya Rurema. Gusa ntibyabujije abakongomani kumufata nk'umwe mu bantu bazamuye umuziki wo muri Congo na n'ubu iki gihugu kigenderaho uyu munsi wa nona. Kubw'ubuhanga uyu mugabo yari afite mu gihe yariho, ngo hari n'abamwirahira yigishije gucuranga no kuririmba abinyujije mu matsinda yashinze. Aha nakwibutsa nk'itsinda ryitwaga African Jazz Band. Mu gihe Logla Kale yari ariho, kubw'icyizere yari afitiwe atarapfa, yanatumirwaga na bamwe mu bayobozi bakomeye b'igihugu kugira ngo atange ibitekerezo byateza imbere igihugu. Aha nagwa nk'urugero aho yatumiwe mu mwaka w'igihumbi 1960 na bamwe mu bayobozi bari bakomeye muri guverinoma nk'umunyamuziki wahindura byinshi mu buzima bw'abakongomani. Aha yahise anahimba indirimbo zikangurira abakongomani guharanira kwigenga no kwibohora ingoyi y'Ababiligi. Zimwe muri izo ndirimbo nakubwira nk'iyo yise Independence Chacha ndetse na Table Ronde. Umva gato kuri indirimbo yise Independence Chacha.